Ahagana mu masaha ya saa cyenda zo kuri uyu wa kane nibwo uyu mwana witwa Kwizera Fiston uri mu kigero cy'imyaka itanu yashyikirijwe umubyeyi we Akimana Sophie. Byari ibyishimo kuri uyu mubyeyi kuko akimubona yahise agira ikiniga agatangira kurira, ariko akavuga ko afite ubwoba bw'uko yazongera akamucika kuko atari ubwa mbere amubuze. Ndabyishimiye, ariko ubwoba mfite ni uko mvuga ati wenda azongera acike. Abantu bambwiraga ngo mujyana ngo mu ishuri, ariko kuko nta bushobozi mba mfite mvuga ati se namujyana gute kandi nta bushobozi. Nyine yari ari mu rugo, we ubundi kuntu tumurera ni ugucunganwa nawe ku jisho. Ubwo nyine iyo usohotse gato ukavuga ngo ugiye no kuri toilette nube wamujyana, uva kuri toilette usanga nyine yagiye. Ubwo nibwo nahinze ndahiga ndamumura ngera naho nanga amatangazo nkajya ngenda na Nyabugogo hose nkareba mutumayi bo batuba turara nkamubura. Ngeze aho ndatuza nyine, ariko nkakomeza no kujya mu nsengero nyine nkababwira amakuru. Noneho ngeze aho umuntu nyine aza kubona kuri touch abantu babigwe n'abantu barenga nka batatu. Bambwiye ati wa mwana wawe twabibonye kuri touch ngo rekariwe. Ngenda nkagenda nkareba nkasanga niwe. Bama nimero niko guhita ko nzihamagara. Hazaba Intwari Charles watoraguye uyu mwana aravuga uko byagenze kugira ngo amubone, ndetse n'icyo yakoze kugira ngo abonane n'umubyeyi we. Inkuru y'uyu mwana uburyo nayimenye, yari abashinzwe umutekano bamusanze aho yari ari ninjoro mu muhanda, hanyuma baramufata na abasirikare bari bamubonye bamuha abashinzwe umutekano wo mu karere ka Gasabo, bashaka aho bamushyira barahabura. Muri icyo gihe byari ninjoro barampamagara, tuvuganye rero bambwira ikibazo cy'umwana, bambwira ko bifuza byibura aho yaba acumbitse ijoro rimwe cyangwa se ibiri kugira ngo hashakishwe umuryango. Rero nafashe icyemezo ejo bundi mu minsi ibiri ishize ndamwopoza message ndayohereza nshyiraho telefone zanjye. Abantu benshi batandukanye barampamagara bambwira ko bazishyira ku yandi, bambwira ubusa, ariko ku bw'amahirwe uyu munsi mu gitondo nibwo umubyeyi we yabashije kumpamagara mubajije neza n'ibimenyetso, numva rwose umwana ari uwe. Ubusanzwe uyu mwana agaragara nk'aho yabasha kuvuga, ariko afite ikibazo cyo kuba atayibasha kuko ibyo uvuze nibyo asubiramo, ariko we nta jambo yabasha kwivugira ubwe. Iyi ngo akaba ari nayo ntandaro y'ibura rye rya hato na hato. Liliane Kariza, Royal TV.